urabona hano cosmos cosmos simure kuri side inyuma ujya kumumena murura muhanda w'inyuma urya muhanda w'inyuma hari akabari kaskoro gahaba bari bakunda kunweraho ndahaza ruguru ya atarakabayovu kabariyo oya nakabariyo kari akabayovu kaba hepfu manutse usa nk'umanuka hari akandi kare kaskoro kabariyo uki bego cyo kiva haruguru akantu hano hari akayitaje abantu barahaza abantu barahaza sinzi ukuntu nakase gutya kubera mbutiyaje ndavuga reka ncomoke mite mpinguka hano kuri banki populaire mite ni kubitamo hariye ngikata gutya bahita rukapi hari ninjuru cyane nibwo nari narukanye na badesaye rukapuri hepfo ngiye kubona mbona umuntu bita rukapuri hepfo ngiye kubona mbona umuntu nayituyemo cyane ndayizi mbona umuntu bita Charles Bariya ngo ya myambaro megara yavuye mu mugi ashaka ko yaravuye mu rugo kwitera freshere no kwambara yarakikijwe n'inkumi yahise yinjira nayo mu modoka inyuma nibyo bise gupakira se ndabize niba apakiraga mu modoka narebye mu modoka se z'ukuntu kubisemo mbona harimo abakobwa nka batanu afite modoka se nibuka ko Asiri yavuze ngo asigaye oya n'umushoferi wari batwaye nibuka ko Asiri yavuze ngo asigaye mu bakobwa ahubwo ubutumwa bamugezeho ko abakinyi aba bakinyi wasiri mubwire ngo twaramubonye aba bakinyi batari mu bakobwa waramwibone asigaje mu bakobwa waramubonye neza neza hewe naramwibonera amaso yanjye bi nyuma ya match yero namukura hari nka saa 3 saa 4 z'ijoro gutyo saa 3 imodoka ari batwaye none yari batwaye hehe icyo gihe we nabakobwa nagiye gutembera ubigire mu marangi yabirira gaceri tembereje n'udutunguru dukaranze neza ubona ko umuntu yashize umuganda ibere mu bagore Uransonyora ararwana no kubona umwanya simitozo ari nyamera ngo hitwa kurari chipel bigane wabonye wabonye Charles Bar ngo apati nese nibuka ijambo wasiri yavuze atavuga tuyu munsha kuba yitwara nabi yanze ikibuga hako umuntu iyo ntaramubona simpfa kumuvuga nibwo rero ashikuvuga se kandi niba hari ikintu nabonye gikomeye abakinyo gomba kwitonda n'aba bakobwa nitwabonye Rafael Osaru warangizwa n'inkumi kugira ngo ari kindi cyamurangije itima hari umuntu waruzi umupira nka Rafael Rafael wo muri Bugesera we ageze mu Bugesera inkumi zigizo mu Bugesera zose byarangiye umuntu wabonye kinjira muri Rafael uribaza ngo uyu ni Rafael wa wundi tuzi cyangwa uko Rafael yigeze aza mu Rwanda kina mu matches za mbere muri Bugesera yafataga mediateur bose ba IPR n'ibyubuka ba Sefone muri IPR agashyira iruhanda agashyira hano bose ukibaza uyu muntu shengagura buri wese aho koze usaragwa aho koze usarataka ariko nzinga we ntabwo abajyamo akunda iki kintu bita icupa wowe mubaze icupa kandi narya mara kuri somaze kuri gikamwe wowe nibarize icupa ikintu bita inkumi ruvumbo burya se cyane ntabwo nyimuzi ariko ikintu bita icupa wowe mubaze ariko icupa burya nge nacyo bintwaye kuba kinyi reka ariko uzi kuri soma no kuri gikamuramo nta kibazo nge nta kibazo yitima icupa se icupa nta kintu yangiza icupa bisaba ko uzinywa ukongera ukazikuramo kwirukana bisanzwe ariko ikintu bita umukobwa attention bakinye murimo kutwumva mu bigendere kure mu byitondere cyane andi makuru hari iyi nkuru nukurira muze kumbariza wewe bigane tutarava rero muri reyo reyo ngo yatanze ikiruhuko ku bakinnyi cyumweru cyose iminsi ko ari myinshi oya ntabwo ari icyumweru guhera uyu munsi kugera ku wa mbere iminsi itanu iminsi itanu maci ya mukuru bayikinnye ryari yakinnye kwa gatandatu Rayon Sports kuwa mbere yarakoze n'ejo kuwa kabiri barakoze imyitozo akaruhuko katangiye umunsi kugera dimanche ikiruhuko cyari gikenewe lendi nibwo Rayon Sports izakora ariko EPR yo yasubukuye ejo yo ntabwo guhagarara babahaye akaruhuko ko kuwaga kuwa mbere kuwa kabiri apere yatangiye kubera ko abakinnyi kubakoresha imyitozo cyane abandi badahari bari mu kipe z'ibihugu hari igihe bisaba nyine kubaha mu kiruhuko bakazatangira byibura ku wa mbere abonye umwanya wo gusura famiye ukemura ibibazo by'akabikemura nizo dezorazagaruka ameze neza mu bwonko ubwo hari igihe tubashyize imyitozo myinshi ngo ifashe abakinnyi iyo minsi gusa myinshi kazuba oya ntabwo ari byinshi none se shampiyoni zagaruka ryari erega uribagirwa ko tujye gukina na Zimbabwe tugakina na Afurika y'epfo shampiyoni kazongera ikagaruka nyuma umukinnyi uhembwa ntibamuha iminsi myinshi agomba gukora imyitozo ntabwo ari myinshi ariko ako kantu kunyura mu wasi uranyumva ndakumva cyane baravuze ari umuhanga bigeze kubitubwira buriya zamye ukora imyitozo myinshi abakinnyi baba muri lokale ariko se ngiye uribye gatatu ya kane irahemba kuko iyo abakinnyi wafarushije imyitozo ikaba myinshi kubafata cyane nabyo ngo biba nk'imiti yarenze umurwayi azamye iba muri lokale iyembere igihe ariko iyo myitozo nayo itabaho ikiruhuko
nayo ni ikindi kibazo za Simba barakina barakora na Yanga bakabikiruho police nayo yasubuka uyu munsi nyuma gukina match abakini bakaruhuka mu bwongo none bakazagaruka bameze neza ariko ari mu myitozo haruwo bahamagara mu rugo haruwo telefone tatuza ngo tenseri birukanye fan club zose kubera ko batutse president no kuvuga ko badashaka umutoza ku rwego rwe ruri hasi baba bategetse ababishaka ko bakwandikira ubuyobozi bagakorana na liste bakabashakira ubuyobozi kugira ngo bemerwe nka fan club mbese muri tenseri harimo bombori bombori ibi byaba ari byo ra mbese fan club wazirukana ikipe y'abaturage n'ezo abaturage wabaciye ku ikipe niyishura za kwinzira nk'umufana usanzwe utari muri fan club zamubuza nabo amakuru mpabantu biro bavuba yamenye naye nange narayamenye kandi nyafitiye gihamye mbege takorana na president wa Etincelles mu buryo bw'ibanga ntawundi muntu ushobora kubimenya nange nayakuye kure cyane urabona ikintu muvuganye nako na president wa Etincelles ikintu muvuganye urugero ukamubwira ngo mbege tafitanye ibazo n'abakiri ahita bimubwira gahita mubwira no bimubwiye barakorana ku rwego rukomeye cyane ikirimo ikiza kirimo bakizeranyeho n'ikibi kirimo baba bakizeranyeho abawe na makuru ufite ubu bibaye bakora umukeka simbizi ibyo by'umukeka ariko nzi ko ibintu byose bakorana banaziranye na Mbegete wasiri ndakumva kazungu baba yabazitondekanya kazungu creve aho n'usanga nyine coach apigwa ariko nta bintu anta ku bintu arumaze kuvuga none nshitsi usanga coach apigwa nta musaruro ariko ntakorwe shitsi kubera ko umuntu president babiziranyeho shitsi cyane kazungu creve ari abantu asikira abantu mukeka mechanika ari abantu banyitiranye hitima suzi ko abantu bavuga ngo president Etincelles ngo nshitsi yanyu ngo nuwanje cyane buri iyo maze kumenya ko ufite ahantu huriye na Inika Udaveninum hitani pako buriya niyo mpamvu buriya Etincelles sikaye tsindwamo budasobanutse yewe navuganye na president wa Etincelles bisanzwe tuvugana turaganira ibyo tuganira bibwira Mbegete Mbegete abibwira undi muntu ni wabimbwiye arambwe ngo ibyo maze kuganira na president wa Etincelles abibwiye Mbegete Mbegete nange arabimbwiye kandi ibyo yambwiye ni copy paste byo nari maze kuganira na president wa Etincelles twaganiraga bisanzwe ari bisanzwe twaganiraga bisanzwe twaganiraga bisanzwe ku buryo byageze ngo nana bagira yabwira umutoza wa Etincelles batari ko anta mupfiki ni nuko yamubajije ati anta arantu mwahuriye hari kese ni nka bya bindi nabonye byepfiyo ngiye nyagatari ngo biraho ngo bicicigana utamenye ubwoko bwacu ubwabyo ngo anta mupfiki yibasa uri se umuntu azajya kritika umutoza no kritika umuyobozi no kritika umukinnyi haremwe icyo mupfa kandi nta kintu gihari Mbegete Mbegete kugira ngo ubyumve cyane Mbegete ntituziranye usibye kuba nzi ngumunyamakuru nanjye muze nk'umutoza nta nimero ye nigeze ntunga nawe nta nyinige yigeze atunga ntituranavugana na rimwe mu buzima na Mbegete nawe n'umuhamya uyu ninde sicaze barire ibyo nakubwiye zanatuye katereke kazungu komo ni gituza bari katereke kazungu komo ni gituza kiri hanze singo mubwiye nose sana nyereke kazungu oya iyo kuyishata nago tuyerekana iyo kuyishata ndakubwiye ngo ncitsi intege none nari nsigaranye room ntoya cyane sigaranye icyumba gito cyane kuri uyu muntu mwe ni mu batumuza ibintu nitangira gutekereza ngo urabona ngo ejo ibintu nabonye ngo anta ngo yashaka kujyana ngo umutoza ngo wanuza ngo kazungu creva naye namukarabye rwose urumva ngo wagasoje ngo muri sana yisi yo muntu umusabira urumva mutoze yitwandeye kiwanuka nabango rareba kiwanuka nituziranye kiwanuka nani mero ye kiwanuka arinza ava mu Rwanda ntaravuga kiwanuka nindese wanda wanyuze muri gasoje ibintu bavuga ngo wanta ngo afite ngo icyapfa ngo nasane hitimana niwe wambujije nari ngiye gushyira hanze amaruzi nimero 15 nagiye kwishyira hano hanze twa tujye kwishyira ku chance bare akuko ndabuzwa ari kuri kiwanuka ngenzeranye na kiwanuka uramubonye ari kuri byiniro oya ni mu rugo Oya wewe kazungu nimero oya hari bikazungu ndamwereka mukanya ntari kazungu ko ndamwereka abasinzi yambaye ngo njye we nshitse neje none ndakarabye kazi bare yambaye wasi nkuri ku imana ndakarabye none umukobwa yicaye ruhande rwe yambaye isumi bameze nk'abantu bavuye mu cyumba cyangwa bavuye muri dufu video ndayibonye nese ni bari umukopine we kopine nabyo byaba ikibazo umuntu se ntiyemerewe kugira umukopine naje mu kanya ndagutondorera batandatu ngiye niba umaze kumenya ikintu ngwe ndagutondorera batandatu igituza kiri hanze katere muhari ku ishati yayikuye yirebera ubwino kazungu yebo we sha noneho rutayiza mu ngo ibitego mwebwe mwumva ibyo tubabwira bizima mureke gushaka utundi nzabajya bavuga ati te 10 mu president wa Etincelles nta kintu wakongera kongera president namenye ko ibyo ariko wasanga ibyo abwira Mbegete niba byabwira Mbegete se abayanga harimo kumurimbira ikigande se
mbira ati nze kwagaranyo oh oh aba kinyi nawe nabantu ariko mu gimure ah nako tubyanze ariko none no ikibazo ni biri yabira cyane kugira ibi ngiri rogera bikora nta gitanga umukinyi mwiza muri championat nda musaru ratanga umukinyi mwiza uyu munsi ni ruvumbu no se ruhamu ruja ruvumbu mpe komeza nabandi komeza nabandi na ugera ugisaba kinyi beza eh ugera afite umukopi ni nyamirambo nda munsi bana kubaba shatse nani nonyo kuri yoje shatse na mutwara nkashaka mu nzira bwiwe uwo wasanga ruwa icyo tureba twebwe niki umusaruro tureba umusaruro iyo umusaruro watangiye kubura iyo umusaruro watangiye kubura hitima niyo mpamvu dutangira kureba niki gishobora kuba kiri mu kuri gukora uyu munyango ruzinye iyi videre ari yaruvumu cyangwa ogera hano se wavuga ngo ruvumu wari kibazo ari gukira fili aramutse ari umuntu witwa ogera wimereye guca yibyirira ariko kugira ngo ubyumve cyane ibeshye rwatubyaye hasohoka video imeze gutya kwata tuvuga ta akana gyunzo Yosefu yaramaze gutsinda ibitego bibiri muri Rayo muri championat harimo igitego cy'umutwe yatsinze Marine ndetse ni igitego yatsinze Gasogi mugihe Abakar Edmugadam nta kintu mbona na gito abareyo bazigira mwibukiraho usibye guhusha igitego kuri cyabazwe kuri match ya Benghazi ari Hilali Benghazi icyo kintu bazamwibukira bagiye muri za itorero rese ntibakina biraza kongera gutuma rero twibaza akazu amakipe yacu yagiye kugura abanyamahanga bundi agendera kuki agendera ku izina ko ari umukinyi utari umunyarwanda agendera ku byo yakoze kuko niba uguze umukinnyi nyuma y'amezi abiri championat itangiye ugahita ubona ko utakiri ku rwego ukamusezerera n'abasigaye ubusese n'uwasigaye akora iki urugero bado abanyamahanga bari upanze abanyamahanga re turavuga kuri aba biri ahubwo se rayo abanyamahanga ifite bakina ni bangahe suruvumu na ogera ngira muri nibeke numuzamu majariwa kumukuyemo eh majariwa umuzamu ruvumbu ogera sibane kugeza batanga ubundi ni ngombwa ko ikipe gira abanyamahanga 9 kandi ubizi neza kuri Rayon Sports batanaga urahantu Rayon Sports iritandukaniye na EPR na police ubwo navuga izi bado abanyamahanga rayo buri Rayon Sports kugira ngo gura abanyamahanga benshi imwe mu mpamvu yabiteye ni ikibazo cy'amikoro buri abantu ntibari babizireka bibabwire babimenye mugadamu yaje nta n'igiceri cy'atana hawe usibye salire nta na estaraso Yosef yaje nta n'igiceri cy'atana hawe buri ya estaraso yabaga kwa ntuza kwa fura eh Yosef nta giceri cy'atana manu kuva muri Tanzania uyu muntu so rubona bita manu ni donc nta rukiritema na igiceri cy'atana Nubango Rayon Sports igahitamo kuzana benshi kubera ko bemeye kuza for free bakarwana n'icyo bita salaire yonyine ku ruhande rumwe wapfa guhenga ukabyumvamo gakeye nubwo atari byiza kuri bose kubera ko harabaza bakaba flop kuko nka duhere kuri aba ngaba kuri liste kuri YouTube cyangwa kuri TV10 Simon Tamari yaguzwe miliyoni 8 yaraguzwe umwaka umwe yaraguzwe Aruna Majari ngo yaguzwe miliyoni 16 z'amafaranga y'u Rwanda bongereho n'amafaranga bahaye Dofenoir ni 16 wakirwaniye na Dofenoir buriye we barirwaniye na Dofenoir ni 16 we nta bakomyeho ntacyo bwa rimwe nyuma ariko nzi ko we nta kintu bakomyeho Eritien Zinga Ruvumbu buri kintu abantu batari baze Ruvumbu ntago henze Rayon Sports cyane yego kwenda otes kandi ari kinshasa nta kipe imukeneye kazu wabyihorera Ruvumbu ko ifaranga yarifashe yafashe 18 gutyo aya afata yose ariko mwibuke ngo rera musezereye nta kipe ari nabyo ninde yavuga ni rera ntabwo asezerera ubwo amasezerano yari yarangiye ahita ata none se nibazanye uwo bita ifunga kumusimbuza kazu birangiye yaje nyuma nayo bimutunguye Rayon Sports kumuhamagara niyo mpamvu nawe bakizemo kontra wasira byuka neza reyo mu mibare ntiyanjye nkanje twaganiriye kanzendere ari nabyo uriya muza reka ngusomere nka message mbere yuko bamusinyisha yari yaranyandikiye nzinga eh Ari Kinshasa. Hari ku itariki 20 z'ukwezi kwa 7. Namubaje niba azaza mu Rwanda. Arambira ngo aza nzaza. Ndamubaza nise muri Rayon Sports. Yego. Oya. Sinzaza muri Rayon Sports bambwiye ko nta mafaranga bafite yo kunyishyura. Hari ku itariki 20 z'ukwezi kwa 7. Nzaza mu yindi we. Nshobora kuzaza mu yindi kipe. Nzagaruka gukina mu Rwanda ariko sinzagaruka muri Rayon Sports uko bambwiye ko nta amafaranga bafite yo kunyishyura hari ku itariki 20 z'ukwezi kwa 7 twakomeza hanyuma umuntu bita Ruvumbu yaraguzwe mvuye kuremano ndabona hari umuntu unyandikira ngo yaguzwe miliyoni 6 niba hari ikintu mpagazeho nzi neza n'amaguru yanjye abiri neminye
nubwo ntaba muri reyo ntaba mu biro bya reyo manu yaje for free usibye itike ndege Rayon Sports amwoherereje ariko no musore turabona ko ari umukenye uretse none kugira ngo abantu barabyumve cyane usibye kuvuga ngo Rayon Sports yaguze manu manu ni we wisabiye reyo kuzamo uyu muntu uri muranyo bya winyobye ahandi wambeshye ariko muri Rayon Sports transfer hanyuma umuntu bita Joachim Oje yaraguzwe yaraguzwe yego Musa Ese no Simba Rayon Sports ashatse kumurekura muri faza rejo bundi nako ejo bundi championnat mbere yuko itangira eh basha kumutiza na Rafael nibyo umuntu bita Musa Ese nabwira ngo niba mundambiwe mu mpa meza abiri ndurira indege nisubiriyo sishwa gukina mu yindi kipe atari Rayon Sports birangira umutoza ari bivuze ati umuntu mu mundekere na wanye nzamukoresha Youssef Rabi ntarukirite mereyo yamugaye mugadamu zero ntarukirite makereka sarere Charles Barry nuwa wasiri wasi bamuguza ngaho uyu muntu sinza singe amenya amafaranga ya bare abandi bo ndabaza ariko bare we nanjye ntago nyaza sinza amafaranga ya bare nanjye sinyaza wasiri ne wamuzanye muri reyo amafaranga ya bare yanyu magambo mu yale magambo umuntu wa breaking zone nta mukinyi ni na breaking zone bivuze Rayon Sports ire kuyabakinyi ire kuyabakinyi tigeze ishora amafaranga ariko stiri yashoragamo ibishyura ibishyura sarere niyo mpamvu ku ruhande rumwe nk'ubu ngo bamakuru yinamenye abakinyi bifuza gusimbuzwa babiri n'abanyamahanga ariko abanyamahanga rekeneye n'abanyamahanga badasaba rukiritemo ndongera mbisubire ko ntinye abagomba kubasimbura n'abadakeneye amafaranga menshi yitima bakeneye instalation n'umwitege umukinyi ikomerera nicyo ngicyo rwango rero ntirewo nitegwe kugura umuntu ufite kontra hantu oya Nuko bamona kagere agize amahirwe yo gutangana na Singida ntibamushobora. Ego yego yego. Kereka we yemeye kuvuga ngo araza for free. Kagere Singida ivuze ngo ari cyo numusha nayo kitoroshye bura kagere ngo ayambwa 2500. Eh? Cyo ngo mubize. Singida Singida iri mu makipe nayo ayemba cyane. C'est pero rero hejo. Nuko ngo uyu munsi avuze ati duratandukanye. Rero niya mushobora niyo ribyo. Kano ntiyabo wenda nahenze. Ari bwo kuvuga ngo uzabona umunyamahanga utagusaba recruitment. Ubu ni nkaba nyine bagiye. Hariya ntore ntore baratubwiye ko Youssef atazasoza iyi season. Kwisoza sinibuka neza. Gusa ntavugaga ko nta mumara azagirira. Cyane. Nayo vuze hakirikana. Ko ndabyibuka cyane mu bwonko bwanje ashwana na Romami. Romami akamushyiramo ha defender ntiyataka akamusimbuza kwa batero hacyo mariye. Vamo. Hariya yirakaje ajya mu rwambariro. Niho narebye ndavuga ngo Youssef rwego rwa Rayon Sports. Rayon Sports ishaka umukinnyi uzo umupira uhozaho bya byogera nyine ukina neza buri munsi winga nka ogera buri match ariko niyo aho utatsinze igitego bagukoreye penalty watanze pasi urabuze indi match uragarutse narabire byo ndavuga n'usubwa ko rwa Rayon ikipe y'igitutu kugira ngo ikintu yo mpamvu ubona abamanu bibura nyamara muri KMC yagara kwa inyenyeri agiye muri azamu biranga nta kubeshya manu ngiye ntaga ari flop manu ntaga ari umukinnyi mbi surwego rwa Rayon a agurutse umukinnyi wa ikipe nationale gutata urwego rwa Rayon urwego rwa Rayon ninde nyene wase mu mavubi wampamagara inde mana none se amavubi no arimo huwe mukino ninde mukinyo amavubi afite urusho wase Frodo araramurusha mavubi ya gade gusa na none ntibyatuma tutibaza iyo migurire y'abanyamahanga birangira nk'ubukiyovu bashyira nk'urutonde rwa kibu rw'abanyamahanga muzi ko uyu mwaka utangira kiyovu yasinyije abakinnyi 12 b'abanyamahanga ariko barabo kugira bate kandi nk'ubuhembye rimwe mu mezi atandatu ashize abo bakinnyi barabo kugira bate ufite 12 ntufite ubushobozi buhemba 12 nabiki uzuko kiyovu nayo ni cya kibazo cy'ubukene nka kimwe cya Rayo buriya kiyovu ufite abakinnyi benshi baje for free sarere gusa rimwe na rimwe amakipe akemera kubigwamo 12 Bereka no 12. Emmanuel Kariowa wa Hitimana Claude ngo yaraguzwe we. Ndize Eric buriye. Sinzi ko yahawe rukrite mu Rundi. Sinzi. Yaramaze igihe kinini na Dance. Sinzi Hitima ubikurikira mu mwaka. Kuko aza yaje muri testi. Aza yaje mu igeragezwa regionale nari mari. Nyamirambo. Mackenzie. Sinzi ko yaguzwe. Mackenzie yaraguzwe. Ejo bundi. Jeremy Basiruwa yabuze ibyangombwa. Manager we ni na manager w'uyu muzamu wa IPR. Manager ni umuzamu nawe manager w'uyu muzamu wa APR ko twara nivuganisha Sherif Bayo urumva Basiruwa cyo kora yabuze ibyangombwa byaranze Sherif Bayo arahari Masengo Tansere buriya niba hari umukinnyi uzu umupira nuyu ndamwemera cyane nge sewari muzi ko apere buriya yamurembuje yaramugeretse se apere yaje kumureba match ya Kivu bakinye nandi ntiyakina cyo apere mu bakinye nzi apere ifite ijisho uyu nguye arimo uyu muntu mbaye ngo wabwi nakirikare
mu bakinya pe ifite kuri list ishobora gutekereza uyu muntu ari kazo ikipe ya ikipe yawe ko natse Sulaiman Mulumba Sulaiman Mulumba ni Mulumba nini n'umugande na waje wese baramusinyije baramusinyije n'umureshya n'amacumi abiri ni babiri hari Brian Kalumba na Sulaiman Mulumba ni mutoya ariko ku myaka babonaga ari mutoya mwisura uyu to Sulaiman Mulumba umwatakabazanya bagukiyufa ifite niwe muntu muremure muri iki gihugu mu bakinwa niwe muntu muremure muri champion shaka kuba ruriya witwa Fred Leco eh cyangwa akaba ari Freeman Freeman nawe ni muremure oya Freeman we ntaga ari Freeman aramusoma Brian Kalumba uyu nawe n'umugande nawe wazanye na bariya bagande baje ari benshi Alfonso Chabungura n'uyu ngo uriho Alfonso Sebastião Chabungura barasoje n'amasoro nyangona yaragiye yaraza umupira uyeraza umupira yego ngo yabuze ibyangombwa uyeraza umupira bayaramutaziraga fofo rwose yaraza umupira urumva Obedia Freeman ni Freeman wa wasiri umuswa w'inyuma y'abandi bose nanjye ndamurusha Nigeria oya buryo twanga gukoresha Liberia ari nero twanga gukoresha Sazungu kwa ngumu nuno muskwa hali jikijana Mwazi nyitoza meza biri Freeman na mwishu Hali kumu nubita Freeman Muskwa muvi nyuma ya bandi bose Hachiru kirimu itima Hachiru kirimu Ambabaja cha Richard Kirongozi Bazombwa Ngwari moku regreta kurugwe gurukomeji Niwa mchinyuli kuichuza Ngwa sigeiri lugwarira akararira bugachi Nesu kwa yanza ya reyo Teka pare wa ya Nesu wa ya reyo Yanza guzichu ni jukomeji Yanza mafranga ya reyo nspor Polisi yari kumugura Buri ya polisi yari ya zinguru seri yungu ibanga Abedi yari yaba konexewe Polisi zenguruka ariyo. Ba numvikanye. Kiyovu Sport kare ikora kana. Ugiye gusanga Burundi. Inkuba ari kubamusinyishirije. Ubundi yagomba gusinya polisi. Eh no no yakumvije izina Kiyovu akavuga ati. Polisi ari kubiguza umukenye tima. Hanyuma Alfred Leco nuwo Simus. Nawe nundi waje wo mugande. Ega bazanye abagande bagera muri bane. Ngiyo. Hano ari ngo abakina ni banga bagerageza gukina ni banga. Ni Kirongozi. Nitansere na wari ku umubenche uzamo rimwe na rimwe impamva dakora imyitozo burango nti yagukorera icyumwe rukubera kudahembwa yarabyanze yaravuze ngo siweze ni Kirongozi ni Sherif Bayo ni Makenzi na Ndizeric ubundi ni bo bakina Tansere wamuvuze na Tansere ubuhari byibura bo ngabo abo ni sawa batanu harabagiye kubera ibibazo by'ibyangombwa ariko yari yasinyishije cyo Kazungu Kreva Nyuma yo kuzengurutsa ijisho muri abanyamahanga bose aba abari muri Rayon Sport n'aba bari muri Zakiyovu n'abari muri EPR hari aba agent mbona abayobozi b'ama equipe bagakwiye gusiba nimero zabo bakanababuruka bakababurukira kuri babatuye bagashyiramo ingufu n'inzira zibahuza bari tugeze muri iki gihe cy'Amerika bagashyiramo imisumari myinshi cyane ku buryo umuntu azajya bari nk'inyamirambo akamubwira icyo ashaka kumubwira ari nk'i inyarutaramo akaba ari uhantu bari kuvuganira Kazungu Kreva niba EPR ijya kwizuba ikagura abanyamahanga bameze kuriya Kiyovika bifite abantu bameze kuriya tekereza abana ni wahandi gukina utavuga reyo ibi kipe ya Rayon Sport abanyamahanga EPR byatuma twibaza bitekereza Kazungu waguze umudefanseri ngo wari umaze igihe yaravunitse adakina bisaba ibyo basaba ni ikipe iremere umutoza kujyana mu ikipe bihuriye n'ubukene coach Kazungu bose ubukene bakazungu umuntu akagwa zinote akagutuma umukinnyi w'ibihumbi 100 coach batamukoresha afite ubuga kazana bakinnyi nka bari binjeme ugoze apama apama wandi 55 binjeme Kazungu tekereza kugereza mu 55 kazana umukinnyi nk'uwo umuntu yakubwiye ngo ngende uyu mukinnyi uri buze agahita akomeza kina kuko dufite imikino hano imbere dufite ukwezi kumwe